Njye nanyweye inzoga pe. Nanyweye inzoga nyinshi kandi murabona ndacyari muto. Ariko nanyweye inzoga nyinshi. Ntabwo ndi kwivuga kugira ngo mukunde mukangarane cyangwa se ube ngo ari kuyu mukobwa ibina oya. Njye ntabwo nyangira isoni zo kuvuga aho Yesu yankuye. Haleluya. Kuko ndi kuvuga Pamela washyinguwe mu mva ya Kristo. Ntabwo ndi kuvuga Kristo uriho muri njye. Haleluya. Nanywaga inzoga noneho nkajya nibaza ngo ariko mana ni iki gituma mu inzoga gutya kumbe hari sogokuru ubyara papa yari umusinzi pe yari umusinzi karifiye yanywaga inzoga abantu bose bamuzi bajya bavuga ibintu bya karande rimwe na rimwe abantu ntibabyumve ariko turashimira Yesu waje gukuraho karande rwose byari real uko yari ari niko nanjye nabaye none igitangaje njyewe ahari abantu bashobora gusinda bafite n'imiryango ikaba kavaringa njye nasindaga ntagira n'umuntu ushobora kuvuga ngo uriya mwana w'umukobwa ahubwo abantu bose bakavuga ngo ari kuriya mwana w'umukobwa ngo umunsi umwe bazasanga yaguye muri rigore yapfuye ko narasindaga nkataha mu gitondo nkagira ndashimira icyo nari mbivugiye ntabwo nashaka gutanga ubuhamya nagira ngo mbabwire icyo ubuntu bukora haleluya ubuntu ntabwo butugumisha mu cyaha ahubwo ubuntu buza gutera muri twebwe imbuto ituma tuzinukwa hanyuma icyo twari dufite muri twe kikatuvamo icyaha kiva muri iyo ubuntu bwinjiye bugira ibintu busimburana nabyo haleluya ubuntu niwe Kristo Yesu iyo yinjiye mu buzima bwacu yinjira ibyari biri muri twebwe bigira gute bisohoka niba ubuntu bwa Kristo Yesu buri muri twe turi gukura hehe intege nkeya muri iyi minsi ba Kristo bene data njye naratangaye umuntu w'umupasera abahantu nyine ntabwo muvuze cyane ashobora no gukurikirana ariko nyine yiyumve none arampamagara mu minsi ishize yarafite igiterane ahantu nyine ava mu mujyi yabagamo ajya ahandi arambwira ati ariko Pamela ntikarame arampamagara tumeze neza ntimeze neza ni ukuri ati wakwishyurira indege ukaza ukansanga hano ese bikagenda gute mushumba ati mfite igiterane ati nta kuntu umuntu yajyamo arakubwiriza ngo narangiza arare wenyine ndi imbere ya Kristo ha none se ndi kuvuga ndi kushaka iki hano arambwira ngo ntabwo ari ibisanzwe haleluya ntabwo njya mfata amateraniro nk'ibisanzwe kuko hari abandi bashakaga guterana batateranye kubwo impamvu zitandukanye z'ubuzima ariko twebwe data twese yatwemereye ko tuba muri iki kibanza kuko hari icyo yagambiriye ku buzima bwacu haleluya shimwe Imana rero yatwemereye n'ukuri ihabwa icyubahiro kandi shimwe cyane haleluya ari abavuga butumwa bahagarara hano bakavuga ibintu bamenyereye cyangwa se abandi ba nyine abakunda guhagarara hano hari ukuntu tumenyera ibintu tukavuga ngo Imana ishimwe tukabivuga tubivuze ku munwa ariko imitima itarimo kubivuga icyaduha tukajya tubivuga mu mitima tukabivugisha iminwa ariko bivuye mu mitima ngira ngo Imana ntago yadusiga uko twaje haleluya twavuga ngo Imana ishimwe no mu ijuru ikavuga ngo n'ukuri mwisi baravuze ngo izina ryanjye rihabwe icyubahiro haleluya shimye nanone itorero rya Betami ubuyobozi bw'itorero bwangiriye icyizere cyo kongera guhagarara hano ntabwo njya mbifata nk'ibisanzwe numva ari a privilege cyangwa se nabivuga gute ni amahirwe cyangwa se iby'agaciro gakomeye kuba nemerewe guhagarara hano mvuga ijambo ry'Imana Imana yo mu ijuru ibahe umugisha Imana ibahe umugisha Bishop Imana ibahe umugisha Mama Kanziga ndagukunda cyane urabizi haleluya Imana ihe umugisha n'ubuyobozi bwose bw'itorero abashumba mwese muri aha bavuga butumwa nshishwe bugufi cyane imbere yanyu n'abaririmbyi ndabasuhuje Imana ibahe umugisha n'abakristo mwese data twese aduhana umugisha mwinshi nitwa Mutoni Yose Pamela ngira ngo nagombaga kwivuga mbere nitwa Mutoni Yose Pamela nteranira muri Shekinah Revival Church riri hano Indera mushumba yitwa Jane Bisangwa ibirenze ibizo data twese aduhana umugisha amen tugiye gusangira ijambo ry'Imana turasoma mu gitabo cya Yohana ibice 7 umurongo wa 38 Yohana ibice 7:38 ndasoma mu izina rya Yesu unyizera imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye nk'uko ibyanditswe bivuga ibyo yabivuze yerekeje ku mwuka wera uw'abamwizera bendaga guhabwa ariko ubwo umwuka yarataraza kuko Yesu yaratarahabwa ubwiza bwe amen kanongera nsubiremo unyizera imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye nk'uko ibyanditswe bivuga
ibyo yabivuze yerekeje ku mwuka wera uw'abamwizera bendaga guhabwa, ariko ubwo umwuka wera yarataraza kuko Yesu yaratarahabwa ubwiza bwe. Amen. Numva nasoma ku murongo wa 37 kuri be yaho, haravuga ngo umuntu nagira inyota aza aho ndi anywe. Ni muri icyo gice nyine cya 7 ku murongo wa 37 kuri be yaho, haravuga ngo umuntu nagira inyota aze aho ndi anywe. Haleluya. Niryo jambo tugiye kuganiraho. Tugiye kuganira kuri tema ivuga ngo umumaro w'umwuka wera mu buzima bw'umukristo. Umumaro w'umwuka wera mu buzima bw'umukristo. Haleluya. Hari umuririmbyi waririmbye indirimbo nkunda cyane ivuga ngo humve icyo ngusaba n'umwuka w'ubwenge no guhishurirwa dusheho kukumenya. Icyo ngusaba humve icyo ngusaba haleluya n'umwuka w'ubwenge no guhishurirwa no guhishurirwa dusheho kukumenya. Umva icyo ngusaba umva icyo ngusaba umwuka wera umwuka w'ubwenge no guhishurirwa no guhishurirwa dusheho tukira bacu ngo twiyobore mu byo dukora bitadukwiriye twahamagariwe gukora umurimo wadutumye hakiri kare. Itsukira bacu ngo twiyobore ibyo dukora bitadukwiriye twahamagariwe gukora umurimo wadutumye hakiri kare. Umva icyo ngusaba umva icyo ngusaba umwami wacu cyubahiro. Haleluya, haleluya, haleluya. Reka dutereho haleluya, tuzamurire umwami cyubahiro cye. Haleluya, haleluya. Yo, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya! Haleluya! Haleluya. Twongere tuzamure cyubahiro cye. Amen. Haleluya. Tuzamure cyubahiro cyo mu mitima yacu. Mani turinda kamenyero. Kukumenyera icyubahiro cyayo tumuhereza icyubahiro Kristo. Yo haleluya haleluya. Ndumva nshaka gushimira Yesu mu bantu bari bafite amahirwe yo guhagarara hano. Ntabwo nari ndimo. Hari abantu bafite amahirwe mwicaye hano mwavukiye mu miryango yabatoje gusenga, ariko njyewe ntabwo ariko byari bimeze. Hari umuririmbyi wavuze ngo nuko mpura na Yesu yose nari mfite ubu ndi mbohore genda ndi mbohore kuko genda n'amahoro. Yesu ankora ku mutima andura imitwaro
yose nari mfite ubundi mbore genda nibare kuko genda n'amahoro twongera tuzamura icyubahiro ikampa amahirwe hari abantu ngo bajye kujya mu materaniro b'abavuga butumwa cyangwa n'abandi batandukanye ariko ngira ngo hano ho ntabahaba ngo bakabaza ngo muraduhangahe yahubwo mba numva nabaza Yesu ngo ngusigaye mangahe kubera ko urukundo yankunze dore urukundo watumye mfura ibyaha byanjye bihamagara Wamuse nase nagaruka nzamushimira ibyo dore urukundo rwatumye mfira ibyaha byanjye bihamba mu mva maze arasohoka Wamuse nase nagaruka nzamushimira ibyo Hallelujah, hallelujah. Yo, hallelujah, hallelujah. Ariko muranezerewe namwe. Ariko amateraniro atagira umunezero. Azahagarare dutahe. Turashima Imana yatugiriye neza ikaduhereza umwami Yesu. Hallelujah. Ikintu cyonyine kiduhagaritse ahangaha urabona buri muntu wese afite aho ataha afite ubuzima bayemo nukuri aka gaciro dufite ntarindi zina haleluya ntarindi zina nta bundi bushobozi nta bundi bubasha nta muryango ukomeye nta muntu ukomeye ntabwo ari isi n'amaraso y'umwami Yesu Kristo ahabwa icyubahiro haleluya ntabwo njya mbigira ibisanzwe sindabimenyera ngo numve namenyereye ngo mvuge ngo pame uri umuvuga butumwa njya numva ari ibintu bidasanzwe njya numva ari nko kwakunda abantu bajya bababwira ngo bamuhaye imodoka cyangwa bamuhaye etaje guhagarara hano ndi kuvuga umwami w'abami umwami wacunguye ubuzima bwanjye umwami wankuye mu mwijima akampa umucyo we izina ry'umwami w'abami rihabwa icyubahiro haleluya oh mana we ya ijambo ryatubwiye ngo unyizera imigezi y'ubugingo wizatemba iva mu nda ye hasi haravuga ngo ibyo yabivuze yerekeje ku mwuka wera uwaba mwizera bendaga guhabwa haleluya ubu ngubu ndimo kugira ikibazo muri iyi minsi nkibaza ngo mana noneho ibiri kuva muri twe ni ibiki ndimo kwitegereza iyi minsi turi kuma kwerekezamo nkareba umurimo w'imana uko umaze kumera turabyinira Imana biraryoshe turahagarara tukabwiriza kabisa abantu bakanezerwa dufite amatitles akomeye atandukanye ariko hari ikintu kiri ngombwa ijambo ry'Imana ryo ryavuze rikitazigera gikurwaho n'ibyo twabaye byo nuko dukora ibyo wadutumye ashaka haleluya aravuze ngo unyizera ntabwo ari uwasenze amasengesho menshi cyane ntabwo ari uwaraye kanyarira imyaka myinshi ni umuntu wizera umwami Yesu ngo imigezi y'ubugingo ngo izatemba iva muri we haleluya none ndimo kwibaza muri iyi minsi turimo gutembesha ibiki ba Kristo bene data
icyo kibazo kimaze kumbera kiremereye mu mutima ndi gusaba mwuka wera ngo adufashe cyangwa se Kristo kuko ni nawe mwuka haleluya siko ijambo ry'Imana ritubwira mu bakorinto ba mbere 15 42 aravuga ngo umuntu wa mbere ari wa Adamu ngo yari ubugingo buzima ngo ariko Adamu wa kabiri we yaje ari umwuka utanga ubugingo haleluya bivuze ngo ubwo ni Kristo nyine ntaho nkosheje ndi kumwinginga nkamubwira ngo mwami wanje ongera utugarukeho muri iyi minsi ya none twongere kumenya misiyo y'itorero muri iki gihe cyanyuma Hallelujah. Mu gitabo cy'itangiriro nako muri Yeremiya igice cya mbere umurongo wa kane aravuga ngo nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko ngo ngushiriraho kuba umuhanu ngushirira ngo nkweza utaravuka. Hallelujah. Nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko. Aya magambo nayasomye kenshi cyane. Ariko muri iyi minsi nibwo nabajije Imana ndayibwira none se ko nasomye cyane none aya magambo ko mbereye manini cyane nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko ubundi ikintu kigaragara nicyo tubasha guhereza ubuzima iyo tubonye umumama twite nibwo tubasha kuvuga ngo hariho umwana arahari ekografi zigapima zikamenya ko umuntu ariho none Imana iravuga ngo nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko bivuze ngo na mama atarambye ataratwita ataranahura na papa nari nsanzwe ndiho mu mugambi w'Imana haleluya No, nibaza ndavuga ngo mana uwo muntu warutararemwa mu nda ya nyina yari ari hehe none uyu muntu yari ari mu mugambi w'Imana haleluya yari ari mu bitekerezo by'Imana ndabakatolike cyane barimye ngo ibisiza n'imisozi bitaratangira kuremwa Imana yari dufite mubitekerezo byayo ibisiza n'imisozi bitaratangira kuremwa Imana yari dufite mubitekerezo byayo haleluya abatekereza ibisiza n'imisozi none se imisozi itarabaho n'ibisiza ubwo twari turi kuko nabyo nyine isi itararemwa ibaze isi itararemwa njyewe nari ndiho mu bugambi w'Imana haleluya ntekereza ko ari nayo mpamvu ababyeyi batubyeye ku mubiri babasha gupfa bakagenda nkanjye mbifitemo ubuhamya ngira ngo narabibwiyemo gakeya ubushize ubwo mperuka hano ku myaka itanu ukaba ababyeyi bose baragiye urwo ni urugendo rurerure rw'ubuzima ku mwana mutoya ariko Imana yo yamureba ntabwo ireba umwana ireba umuntu waremwe kera aza mu ishusho y'umuntu ku isi abantu bagira ngo nibwo abayeho kumbera asanzwe ariho mu mugambi w'Imana ibi bintu mvuze umenya bitumvikana ndavuze ngo twebwe ntabwo twabayeho ku matariki twavukiyeho yaya ni tujya ducelebratinga nyine bakavuga ngo joyeux anniversaire twari dusanzwe turiho ahubwo tuza kwambara umubiri yo tuzamurira Imana icyubahiro haleluya tuza kwambara umubiri kugira ngo dusohoze icyo Imana yashyize mu buzima bwacu ari ryo jambo riri mu Efesi bice biri murongo wa 10 rivuga ngo kuko turabo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu iyi Imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo haleluya mbese ni kera mbese ubu imyaka mfite kera harahari ariko ngo Imana yiteguriye kera mbese abantu barareba pamera hano bakabona afite imyaka 35 siko nababwiye ubushize ariko mu Mana wabona afite nk'imyaka 1000 kuko nahozeho mu mugambi wayo Haleluya. Ariko murabizi ko Yesu ajya kuza ku isi yahawe izina ryitwa Yesu. Marayika agiye kubwira Marayika Gabriel agiye kubwira Maria ngo uzabyara umwana w'umuhungu uzamwite Yesu. Iryo zina riza ari ry'umubiri we, ariko hari irindi zina yari afite ryitwa Kristo. Bivuze ngo ryari izina ry'umwuka we. Yo. Haleluya. Twese dufite amazina atarayo twitwa hano. Haleluya. Dufite amazina Imana itwita. Irashaka ko tuyambara muri iyi minsi ya none. Mu gihe isi maze guhinduka umwijima mu gihe ibintu byinshi maze guhinduka Imana irashaka ko twongera kwambara ya mazina itwita mu bwana kugira ngo tubashe guhagarara mu cyuho hanyuma dukore icyo umwami wacu dushakaho haleluya aravuga ngo nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko aravuga ngo ndangije nkweza utaravuka iravuga ngo ngushyiriraho haleluya mbese ntabwo ari ibintu byo kuza ku isi gusa ahubwo hari ikintu naziye gukora uko yabwiye ngo ngushyiriraho kuba umuhanuzi uhanurira amahanga haleluya mbese buri muntu wese wicaye hano cyangwa nanjye uhagaze hano dufite ikintu twashyiriweho ntabwo twapfuye kumanuka gusa ngo twize twicare hano ahubwo hari na task dufite twese uko twicaye aha yo gukora muri iyi si haleluya
noneho ndimo kureba muri iyi minsi ya none ndi kureba abitwa abana b'Imana nyine ijambo riratubwira ngo bamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana ngo abo ntibabyawe n'ubushake bw'umubiri ntibabyawe n'amaraso ntibabyawe n'ubushake bw'umugabo ahubwo babyawe n'Imana haleluya none natekereza ku mwana ubundi umwana wese agira uturemangingo tw'umubyeyi tw'ababyeyi aba bagira 23 chromosome 26 za mama akagira chromosome 26 za papa zikaba 46 izindi zisigaye akaba ariwe uza mu ishusho ye yaremanwe none ndi kureba twebwe nkabango niba koko turi abana b'Imana twakabaye duhagaze mu kimbo cya data hano mu isi haleluya uturemangingo twe tukatugaragaramo kugira ngo tubashe gukiza abandi bantu bataramwakira ngo bahinduke abana be haleluya natekereje umwana n'umubyeyi nsanga ni ikintu kiremereye cyane umwana n'umubyeyi papa n'umwana aribyo nigeze kuvugaho ubushize ndi hano ndavuga ngo ubundi hari ukwitwa no kuba twebwe Yesu ntiyaduhaye kwitwa abana b'Imana yaduhaye guhinduka rwose totalement abana b'Imana kuburyo no mu maraso yacu harimo DNA y'ubwami rwose haleluya dufite ADN y'ubwami amen kumwe bajye bajya gupima abana bagasanga bafite ADN y'ababyeyi babo niko natwe muri Kristo Yesu yaduhaye ADN ye ariko ikigaragara muri iki gihe cya none nuko ibyo twabwiwe bigaragaza abantu babihawe kwavuze ngo abafite inyota bose ngo munze munweho mushira inyota haleluya arabanga ngo umuntu unyizera wese imigezi y'ubugingo izatemba iva mu ndaye ntabwo imigezi izaturuka hanze iza muri we ahubwo izaturuka muri we isanga ibiri hanze oh haleluya haleluya ndimo kureba ibintu abana b'Imana barimo gutanga muri iminsi nkagira ubwoba mu minsi ishize hari umushuti wanjye yari ari ahantu arangije abaza abapasiteri bari kumwe ahantu mu nama mu mahugurwa arababaza ati ariko ubundi gusambana bavuga ni uguhuza imibiri cyangwa hari ibindi bintu byitwa gusambana nta bantu b'abapasitori nyine bari bari ahantu barangije baramubwira bati reka reka bati gusambana burya ni ugusambana n'umuntu w'umupagani utaramenya Yesu ati buryo uwamenye Yesu yasambanye n'umukristo yasambanye n'umukristo mugenzi we baba baramye Imana arabari kodinga ati nagira ngo utagira ngo ni ibintu biri kure ahubwo wumve agasha kari kuba none habinyumvise navane eh nuko byifashe gano noho du tuve muri ibi kuko nibo bakagombye kuba bari kutwigisha ikibi n'ingaruka zacyo noneho nibo barimo kuvuga bati twebwe kuko twakiriye Yesu nta kibi kituriho nidushaka dukora ibyo twishakiye ubuntu busage tavuga nti mana imigezi y'ubugingo turi gutembesha ni iyihe mana we haleluya nuko reka mbabwire ba Kristo bene data mwuka wera dufashe ibi bintu twahawe Paul yaravuze ngo bitatubera imfabusa bitaba ibyo kudupfira ubusa ahubwo bigira icyo bikora mu buzima bwacu nibimara guhinduka ubuzima muri twe natwe tubihinduza abandi haleluya ndi gutekereza imigezi y'ubugingo abantu barakamye barakama barakomeza bitwa abakristo arakomeza yihagararaho kuririmba araririmba kubwiriza nkanjye arabwiriza gusenga arasenga ariko muri we amazi yagize gute yarakamye Yesu yaravuze ngo muzabamenyera ku mbuto zawo muzabamenyera he ku mbuto zawo no kuri reka mbabwiza ukuri muri iyi minsi harimo hari akantu ko kagacerere bari mwana muri quartier habuze amazi abantu bose bari gufata amabido bajya kuvoma ariko natangaye kera tukira abana hari ukuntu quartier yose yaburaga amazi ukavuga ko hari unaka bafite amatanka babitse amazi none abantu bose akaba ari bo bajya kuvomaho ndimo kwibaza ngo mwami watubabariye muri iki gihe ukatuha abantu babitse amazi hanyuma bakongera bakagenda bahereza abantu mu mabido yabo abagiye bakamirwa abagiye baburanirwa abagiye bapfusha abagiye abantu byagiye byanga bakongera kubahereza ubuzima twese turi kuvuga Kristo yaranshunguye ni byiza Kristo n'ukuri n'ubuntu ubuntu twarabuhawe twese turi abanyabuntu kubera ko Kristo yaratubabariye kandi nta kiguzi twe dufite cyo kwishyura ibyaha ariko none se niki kiri gutuma ko ubuntu bundi bwatumye tubabarirwa ibyo tutagombaga gushobora kwikuraho bwatumye tureka ibintu twebwe twakoraga amategeko atatwemereraga kureka kamera zacu zitatwemereraga kureka ubuzima dukomokamo butatwemereraga kureka ndabyibuka njyewe narabibabwiye ubushize njye nanyweye inzoga pe nanyweye inzoga nyinshi kandi murabona ndacyari muto ariko nanyweye inzoga nyinshi ntago ndi kwivuga kugira ngo mukunde mukangarane cyangwa se ubwo ngo ari kuyumukobwa ibina oya njye ntago nyangira isoni zo kuvugaho Yesu yankuye
Haleluya. Kuko ndi kuvuga Pamela washyinguwe mu mva ya Kristo, ntabwo ndi kuvuga Kristo uriho muri njye. Haleluya. Nanywaga inzoga, noneho nkajya nibaza ngo ariko mana ni iki gituma mu inzoga gutya? Kumbe hari sogokuru ubyara papa yari umusinzi pe, yari umusinzi karifiye, yanywaga inzoga abantu bose bamuzi. Bajya bavuga ibintu bya karande, rimwe na rimwe abantu ntibabyumve, ariko turashimira Yesu waje gukuraho karande. Rwose byari real, uko yari ari niko nanjye nabaye. None igitangaje njyewe ahari abantu bashobora gusinda bafite n'imiryango ikaba kavaringa, njye nasindaga ntagira n'umuntu ushobora kuvuga ngo uriya mwana w'umukobwa, ahubwo abantu bose bakavuga ngo ari kuriya mwana w'umukobwa, ngo umunsi umwe bazasanga yaguye muri rigore yapfuye. Ko narasindaga nkataha mu gitondo nkagira ndashimira icyana rimwe mbivugiye, ntabwo nashaka gutanga ubuhamya, nagira mbabwira iki ubuntu bukora. Haleluya. Ubuntu ntabwo butugumisha mu cyaha, ahubwo ubuntu buza gutera muri twebwe imbuto ituma tuzinukwa, hanyuma icyo twari dufite muri twe kikatuvamo. Icyaha kiva muri iyo ubuntu bwinjiye bugira ibintu busimburana nabyo. Haleluya. Ubuntu ni wa Kristo Yesu, iyo yinjiye mu buzima bwacu yinjira ibyari biri muri twebwe bigira gute bisohoka. Niba ubuntu bwa Kristo Yesu buri muri twe, turi gukura hehe intege nkeya muri iyi minsi? Ba Kristo bene data, izi ntege nke dufite muri iyi minsi, ariko wabona ari njyewe gusa mwebwe mufite imbaraga. Ariko ndimo kujya nitegereza muri iyi minsi ya none, nkareba uburyo tubayemo, nkareba imigezi turi gutanga ukuntu ingana. Ubundi abakristo aho bateraniye gutya, twakagombye guhita hari ibintu bihita bisohoka mu buzima bwacu. Haleluya. Kubera ko hateranye imiriro, imiriro igakongezanya, buri rukwi rwose rukava iwabo rukaza rugahurira n'urundi hano, murabuze umuriro w'amashyiga hamwe bacana kunywa. Noneho buri rukwi rwose rugaturuka iwabo kubera ko hari igicaniro, twahurira hano twese tugacomeka, hanyuma ibintu bigahita bishya bigashya, tutiriwe tuvuze induru, tutirukanye abadayimoni, ibintu bikajya byiyumva byonyine bigasohoka kubera ko hano hari umuriro, hari igicaniro. Ndimo kwibagiza amateraniro duterana tugasohoka, umuntu wazanye hano ibintu bye n'ibiheko bimurimo akabisohokana agasubira kuroga. Ndi kugira ubwoba ngunyizera imigezi y'amazi y'ubugingo ngo izadudubiza. None nta nubwo ari robine, ni imigezi. Murayizi imigezi mwebwe, ngira ngo mwagiye mubona ahantu haba imigezi, buri iyi migezi iratemba. Haleluya. Iratemba, ntabwo igira ikintu kigomera. Amarobine ashobora kugomerwa amazi akaba, ariko umugezi ni ikintu wagifatira he? Ni ikintu gihora kisuka cyo ubuzima bwacu buhora bumeneka. Haleluya. Amagambo ye abasha gukiza abandi, amasengesho ye abasha kubohora abandi, ubuzima bayemo abandi barabureba bakabona ubuzima nabo ubwabo atiriwe avuga. Niyo migezi y'ubugingo. None twebwe imigezi yarakamye mu minsi ishize, nagize yerekwa ndatangara cyane, nyakora mbona abantu bararyamye. Nari narasomye Ezekiel 37, murabizi ko twese duhora dusoma, ariko mbona amagufa, noneho mbona amagufa mu nzozi, nabyutse nirukanka ndavuga ni mu izina rye, sinongera kuryama ntabona izi skelete. Njye ntabwo nabonye ya magufa atandukanye, nabonaga amaskelete y'abagabo n'abagore, mbona aryamye ari amasteri menshi cyane. None umuntu wari uri aho ngaho ari kubwira abandi ngo nibahumeke, ngo bahumeke, ngo iyo mirambo ngo yongere ibeho. Ese imirambo irahumeka? Kuko bari bambaye neza, bari bambaye abagabo bambaye amakote, abagore bambaye imyenda, abakobwa bambaye, nyine wabonaga ari abantu bazima banambaye, ariko imbere indani barapfuye ntabariho. Aravuga ngo nibabahumekere ngo bongere babeho. Icyantangaje ni bamwe bahumekerwaga abandi batari kubyumva. Ugona bamwe bari kubahumekera barimo kongera kugarura ubuzima, abandi bo nta nicyo bibabwiye, bese barabimenyereye. Kuvuga Yesu ni bisanzwe, ariko Yesu utagira ubuzima nta uhari. Haleluya. Izina rya Yesu Kristo ridakora ntaribaho. Igihe cyose Yesu ageze mu buzima bw'umuntu, byanze bikunze biragaragara. Hari ibimenyetso bigaragaza ko umuntu yakiriye umwami Yesu mu buzima bwe. None aravuga ngo umuntu wese ufite inyota ngo naze. Haleluya. Anyweho. Bivuze ngo nta handi ajya kunywera. Amariba y'isi yayanywaho ariko akagaruka afite inyota. Yanywa ku mafaranga y'iyi si akagaruka afite inyota. Yanywa ku butunzi, yanywa ku bintu byiza byose ahanze turimo gushaka, ari nabyo bidutwaje igitugu. Ariko igihe anyweye ku mwami Yesu Kristo, duhereze Imana icyubahiro. Haleluya. Igihe anyweye kuri Yesu Kristo. Ku musaraba haturuka iriba rimari inyota, tuhanywereye amazi meza, amazi y'ubu. Ayi ku musaraba, ku musaraba haturuka.
turuka iriba rimari nyota twanyweya amasi mesa amasi ubukingo yakunda Yohana kane uriya madamu umusamariya igiye yahuraga na Yesu Hallelujah, hallelujah. Ariko turi kunywera kuyahemari ba mama. Wongera ubwira Yesu aguhereze kumanzi. Hallelujah. Nakwinginze ubwira Yesu aguhereze kumanzi. Reka mbabwire impamvu ndi kubivuga. Njye ngirirwa amahirwe njyewe nyine imvugo yanjye n'Imana nzi yoroshye n'ukurota. Iyo ngize amahirwe ndarota, sindota buri gihe, ariko iyo ndose mba ndose nyine. Niyo mvugo yanjye nganiriramo n'Imana. Ariko maze iminsi ndi kurota nkajya nitegereza itorero, uzi kurota abanditsi itorero nyine. Bariza bakakwereka ibiri kubera mu itorero havuga ngo mwana ese ko twese tuvuga ko turi abanyabuntu kandi ko twagiriye ubuntu na Yesu Kristo ko mbona nta muntu n'umwe utakira umunyabuntu muri iki gihe ko twese turi abana b'Imana kuko ubuntu ni Kristo bivuze ngo umuntu ufite ubuntu bwe aramufite muri we niki kiri kuba inyuma isi y'umwuka iri kuririra kandi abantu bavuga ko buzuye Yesu Kristo muri bo uriya mudamu umunezero wanje ujya wuzura umutima iyo mutekereje nkavuga ngo mana nawe icyazama ngahura nawe nkamuhoberaho Hallelujah. Ngo ari kuvoma, ari kwa mazi ari kuvoma, arayavoma mu gihe abandi batari kuvoma, aravoma saa sita abandi bavoma mu gitondo, aravoma rushe amazi ari kuvoma ari kuyatwara akagaruka akongera akavoma. Yesu aramubwira ati mama, wanyemereye nkaguha ku mazi. Nkakwihera ku mazi ukava muri ubwo buzima urimo. Hello. Erega hari igihe isi turyohera tukumva turashaka gukomeza kuvoma. Ari kukavoma ejo kongera ukagaruka n'ubundi ayo mazi ntaguhaza. Uzi ukuntu abantu bamerewe nabi? Abantu bameze nabi. Abantu bameze nabi abantu bameze bari kuvoma bikanga bikabiya urabona abantu ndi bavuga ngo bavomera mu rutete niko abanyarwanda bajya bavuga ngo nuko uvomera he ngo mu rutete ukavoma ukabona biri kwanga ukavoma buri munsi ikifuzo cyawe mbese hari ahantu uri gushaka kunywera buri munsi kandi inyota ntishira ukumva urashaka gusubirayo kandi nanone inyota ikanga gushira ariko uyu mudama gihura na Yesu Yesu aramubwira ati ndakuraho mu mutima ndabona unaniwe urarushe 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 harayandi manzi ushobora kunywaho mama Hala yandi mazi wanywaho ugashira inyota burundu. Hallelujah. Yo! Baramubwira tese wambabariye. Ariko uyu mugore yarananiwe. Baramubwira ngo wambabariye ukama kuri ayo mazi sinzagaruke kuri ririba. Ariko dukeneye amazi. Hallelujah. Dukeneye amazi. Ko maze Yesu aramubwira ngo mama n'ukuri ndaguha amazi. Ndaguha amazi. Hallelujah. Oh! Ko maze Yesu amugirira neza. Amaze kuvugana nawe kwagenda aririmba ngo nimuze mbabwire nahuye na Mesiya si bisanzwe uwahuye nawe ahita amusha Haleluya ngo ubundi musha bivuze ngo yavomaga ariko ashaje mana we yavomaga ariko afite igishakwe hallo ariko turi kuvoma bikanga uzi ko nabantu bari kuvoma bikanga nakunze igihe Yesu yasangaga bigishwa be ku nyanja ya Tiberia ngo asanga bakubitiyeje bagerageje ngo baragerageza baravoba bararoba baragerageza bararoba biranga burundu birabananira birabananira ariko uzi ukuntu bitunaniye murabizi namwe ko biri kunanirana birimo kunana muri iyi minsi birimo kumananirana ngo bararoba bararoba biranga baragerageza bararekera ngo ranjye arababaza ngo se bana banjye hari ikintu mwaba mwafashe haleluya baramubwira batukure uko tureba twakesheje ijoro turoba byananiranye ngo arababwira ngo noneho ubwo mpageze mwongere munage nshundura tumuhereze icyubahiro Kristo Yesu haleluya haleluya ega ngubwira amazi adahari ntago bivamo Yesu atarimo ntabwo byemera abantu benshi bari ishyigikiye muri iyi minsi ya none ngo erega ngo dutegereje amasezerano ayahe masezerano erega Yesu niwe sezerano iya hari biremera haleluya biremera muri Yesu biremera biremera muri Yesu biremera biremera muri Yesu biremera biremera muri Yesu biremera ibyananiranye muri Yesu biremera Muri Yesu biremera. Hallelujah. Abaganga bananirwa, inshuti zananirwa, imiryango yananirwa,
amariba yose y'isi yananirwa ariko iyo tumaze kumubona muri twebwe hari ibintu byemera kandi abantu bose bakabibona rwose haleluya kwimigezi y'amazi y'ubugingo ngo izadudubiziva mu nda ye ngo umuntu nyizera imigezi y'amazi y'ubugingo mana we ariko uzi imigezi abadamu bari gutanga muri iyi minsi ya none uzi imigezi abakobwa barimo gutanga uzi imigezi abapapa n'abasore ngiye naratangaye umuntu w'umupasera abahantu nyine ntago muvuze cyane ashobora no gukurikirana ariko nyine ayiyumve none arampamagara mu minsi ishize yarafite igiterane ahantu nyine ava mu mujyi yabagamo ajya ahandi arambwira ati ariko Pamela ntikarame arampamagara tumeze neza ntimeze neza n'ukuri ati wakwishyurira indege ukaza ukansanga hano ese bikagenda gute mushumba ati mfite igiterane ati nta kuntu umuntu yajyamo arakubwiriza ngo narangiza arare wenyine ndi imbere ya Kristo ha none se ndikushaka iki hano arambwira ngo ntago umuntu yamara kubwiriza ngo arare wenyine uwo muntu ari mu giterane cyo gushaka abantu bamenya Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza arimo gushaka nyine ngo intama zagiye buriya ntago ari we ntama yari kuriye gushakwa muri icyo giterane niwe ntama nkuru yari ikenewe ariko buriya amazi arabura yamara gushira ariko nkurikirane nawe ukizwe mu izina rya Yesu Kristo iyo amazi yashize usigara ushaka kuvomerera abandi kandi nawe ubwawe nta kintu ufite mumbwira ikintu yagiye gutanga muri icyo gihugu kandi akoranije igiterane gikomeye nyine ngo ni umushumba ukomeye igiterane nyine kirakubise kiruzuye uwo muntu agiye gutanga iki hari ukuntu amatanka ashiramo amazi sinzi niba muzi hasi ukuntu bijya bimera iyo sanduye batarazoza haba harimo ibintu byagiye bisigara munsi hari n'udusimba tugenda tugwamo tukajya hasi hari nyine ibintu byose bimeze nk'ikidendezi ibintu bitagitemba bihinduka ikidendezi kandi ikintu cyamaze kuba ikidendezi burya ibintu byose bishobora kujyamo imitubu yajyamo ikagumamo ko ntibitemba ngo iyo mitubu igende iminyorogoto yajyamo imiserebanya yajyamo buri kintu cyose gishobora kujyamo ni nk'igicaniro iyo cyazimye ndi kuvuga abafite inka bajyaga bazicanira hari ukuntu n'utubwa tuza turadutungo nyine tukazana two tukaryama kuko nta harimo ubushuhe ariko nta muri ruhari no uwo muntu agasigara avuga ukuntu Yesu ariko izina Yesu ariko Yesu namenye koko ko ba Yesu ari benshi ubu maze kumenya ko ba Yesu ari benshi kera ntabwo nari nzi icyo bisobanuye ariko ba Yesu bamaze kuba benshi kuko Yesu utagera mu buzima bwanjye ngo mpinduke hanze murana Yesu yose narifitiwe ubu ndi mbohore genda ndi mbohore kuko tumuhereze icyubahiro haleluya ariko ubuzima butagaragaramo icyo buvuga bufite ikibazo ni nko kugenda ukajya wirirwa uvuga kuri umwana w'uyu mupapa pasteur ukajya uvuga uti ndi umwana we kandi abantu babizi neza ko utari uwe nuko abantu bose bari kuvuga turi kuvuga ariko kuba birabuze kuko kuvuga no kuba ni ibintu bibiri bitandukanye ariko imana ntabwo ikeneye ko tuyivuga cyane ikeneye ko tuba mu buzima yaduhamagariye mu isi kubamo haleluya ikeneye ko umumama aba umumama kugeza ku musozi wose bavuga ngo ikibazo cyabaye muri karitsiye nta handi turi bujya kugikemurira ni kuri uriya mudamu haleluya birakeneye ko umukobwa aba muri Kigali nabaye Musanze narindi mu buzima bukomeye yemwe nasengeraga muri Zion Temple bajya bavuga abarokore ngo Imana itakwibutse nta wakwibuka hanyuma ngera ku rwego nisiga ubuto ubu mundeba nakwisiga cyangwa se nisige kubera icyo gihe haje umugabo uvuye muri Bene yari afite igiterane muri Zion nyine mu rusengero iwacu aravuga ngo umukobwa wisiga amavuta yo kurya nahaguruke ntago yari azi ibyo by'ubuto arambwira ngo umwuka w'Imana arambwiye ngo nushaka uzisige cyangwa urorere nta kintu kizahindanya isura yawe iyo si isura y'inyuma ariko uzi ukuntu iyo twemereye Yesu adahindura iby'imbere gusa ahubwo n'iby'inyuma ajya abigenza neza tumuhereze icyubahiro haleluya iyo twemeye imigezi igatemba muri twebwe ikagite ariko naratangaye ariko mumbwize ukuri ubu umuntu ufite ayo matanka navugaga niwe ujya gusaba amazi cyangwa niwe baza gusaba amazi ariko turakomeye cyangwa ntidukomeye ariko Imana yadufashe tukisobanukirwa bakundwa haleluya haleluya imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye bivuze ngo we ntabwo ari we uzajya gusaba ahubwo bo basaza bagira gute
abarwayi ntago ari uza we afite muri wimigezi bivuze ngo azajya yikoreramo yihereze narwara azajya avuga ngo ikiri muri njyewe ntabwo gituma ndwara ndi muzima mu izina rya Yesu Kristo indwara imusoke migende kuko muri we harimo ibikiza indwara nasonze inzara ikamwica ntabwo azasaba kuko afite amazi azavuga ngo ikiri muri njyewe ni umukire ntabwo ndi umukene duhereze Imana icyubahiro muzi ikintu kiri gutuma buri munsi abakristo abitwa abakristo aribo bantu bari gusa ariko turi gusaba imana turi kuyisaba ibintu mbese byo gushaka amazi ngo tuyagwize muri twebwe aricyo kintu tugendana kirabuze muri twe ahubwo turimo gusaba imana ibingibi ibi ni ibyacu Yesu yavuze muri Matayo 6:31 ngo ariko mwebweho mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo ibindi byose muzagira gute muzabyongera yari navuze ngo ibyo ni abapagani barabishaka ibyo mwirwa musaba mwebwe ntabwo ari byo mukwiriye gusaba data wo mu ijuru azi ko mubikwiriye nama yo haleluya haleluya arabizi gukeneye umugabo wa mukobwa we arabizi gukeneye umugore wa musore wa mumama we arabizi bya bindi byose byo mu rugo nawe wa mupapa arabizi ariko ikintu ashaka nuko tubanza kugwiza ya mazi mu buzima bwacu kugira ngo abaza badushaka ibisubizo badasanga dukozwe n'isoni nk'abo hanze ubu ntabwo abo hanze bakijya gushaka ibisubizo ko mu itorero niryo riri kujya gushaka ibisubizo hanze ndi kugira ubwoba nkavuga ngo mama wahagurukije abandi bagore b'intwari ugahagurutsa abandi bakobwa b'intwari ugahagurutsa abandi bapapa b'intwari ugahagurutsa abandi basore b'intwari buzuye amazi y'ubugingo muri bo bakongera bagafata isi bakayifata mu biganza byabo haleluya ko Daniyeli yeretswe ibi bihe dusohoyemo arabireba ngo agire ubwoba aratentebuka marayika aramubwira ati tuza ntabwo ari iby'igihe cyawe ibi ntabwo uzabibona wowe ariko nubwo utazabibona hari abantu bazaba bihagazemo ari batabo bantu abazaba bazi imana muri bo bazakomera nibamara gukomera bazakora iby'ubutwari haleluya nibamara kugira gute nibamara gukomera bazakora iby'ubutwari amen haleluya muvandi reka nkubwire amariba amaze gukama abantu bakeneye kongera gusaba nyir'umurima ngo nyir'ibisarurwa ngo yohereze abasaruzi mu murima haleluya dukeneye ko Yesu yongera agatanga ubuzima muri twebwe amen ntacyo bitwaye kongera kumubwira ngo mwami Yesu ndi kumva ntazukomerewe ntabwo nshaka kuguma muri ubu buzima ndi kumva nta kintu mfite ntacyo natanga ntacyo naho abandi nanjye ntacyo mfite umbwira uti mwami ongera wuzuze itabaza ryanjye ndumva narakamye nta kintu mfite ariko ndakwinginze ongera wuzuze itabaza ryanjye haleluya kuko turi abo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu iyo yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo haleluya none se urakora uwuhe murimo nshuti yanjye niba amazi nyine yarakamye agasigara bimwe byo hanze nka wa mupasitoro nyine wambwiraga koma ariko kiriya giterane cy'iminsi itatu mana naragisengeye ndavuga ngo ndagikansorinze mu izina rya Yesu naragikansorinze abantu mwuka wera wohereza undi muntu ufite imbaraga zo kujya kuzura bariya bantu urumva yarabahaye iki papa yarabashinguye kuko yababwiye iki kuko ntabwo ibyo dutanga ari ibiva inyuma amazi ntabwo abahana mu muntu ni ku ijambo ry'imana ryavuze niba mu muntu hatarimo amazi harimo iki ubwo aratanga icyo afite ari ku ijambo ry'imana rivuga hanyuma aratanga ibirohwa abari bari bicaye aho ngaho batangiye nabo bajya gukora nk'ibyo akora ibintu by'umwuka ntabwo bikinishwa uko bimeze niko bigenda niko byita aba bantu umwuka w'imana dufashe twongere gusubira ku rufatiro haleluya mwuka wera yongere kudusubiza ubuzima adufashe muri ibi bihe amaso yari ameze nk'afungiranywe n'ibi bintu turimo kujya kuvoma bimeze nk'iby'uriya mugore muri Yohana 4 yajyaga kuvoma ariko amariba ntashira inyota agakomeza kujya kuvoma umubwire ngo Kristo ndakwinginze nongere nkubone haleluya wongere uvomerera ubugingo bwanjye mwana wongere uvomerera uyu mutima wanjye umaze gucika intege ariko mbabare umbwize ukuri ngo umuntu umwizere imigezi ariko wagira ubwoba uri kumwe na Yesu naratinye nyine ejo nari ndimo kumva tugiye gusenga ari abantu nyine bari kuririmba ahantu nyine ya ndirimbo y'abantu bakunda kuririmba muri ADEPR ngira ngo ndamwumva mu birenge ndamwumva mu mugongo ndamwumva mu mutwe ndamwumva mu gatuza noneho bahamagara abarwayi bose bakaza bagahagarara hano izo ngingo zirimo Yesu zirwaye numva ngize ubwoba navuga ariko mana ubu ibi ni ibikima nihe minsi dusohoyemo halo kuko birashoboka ko izi ngingo koko zirwara ariko yaravuze mu byayishuwe 3:20 ngo dore mpagaze ku rugi ndagira gute
umuntu niyemera nkinjiriwe ngo tuzaza ngo nzinjire amaze dusangire ese buriya twasangira iki na Kristo twasangira ibiryo se twasangira amafaranga yacu se dutunze kandi ariwe yaduhaye kwinjira muri twebwe yavugaga ko sasangira natwe ubuzima bwacu bwa buri munsi duhereze Imana icyubahiro bivuze ngo niba yinjiye agasanga iwanjye hari indwara turayisangira iyo ndwara ntabwo yongera kuboneka mu rugo rwanjye niyinjira agasanga mu rugo rwanjye harimo ibibazo ntabwo yemera ko bigumamo kuko nyiri ukemura ibibazo yahageze haleluya none uwo mugabo uri muri njyewe bahamagara indwara nkahagarara hano birashoboka ko umuntu yaba anarwaye nibyo ariko ntabwo abyemera kubera ko ukize indwara ari muri we haravuga ngo aho yanjye ntabwo ndwaye uri muri njyewe niwe ukize indwara haleluya kubera ko imigezi y'amazi y'ubugingo igira ite iri gutemba muri we ariko ati ndamwumva mu mutwe mana wenda bane ari kumva iki ma ari kumva iki kigenda agenda mu mutwe we maybe ni demon cyangwa se ni ikindi kintu tutamenye ntago waba umwumva ngo utinyuke bahamagara abantu ngo bafite ibibazo byabacanze nawe uhagarare hano kuko twebwe tukimara kumwakira haleluya yaduhaye ububasha bwo kuba abana b'Imana amen buri mwana wese afite access ku butunzi bw'iwabo ijuru ririvugira ngo isi n'ibiyuzuye n'ibyo uwiteka niko Imana yivugiye ngo n'inka zibirarashyamba n'izi ngo byose nyine ngo ni feza n'izahabu n'izayo hanyuma umwana w'Imana afite ubwoba ngo bw'amafaranga yo mu isi ngo turapfuye turashize muri iyi minsi ngo ukuntu bimeze ngo turashize uwo ni umwana wandi ni umwana w'isi ariko kubera ko yamenyereye izina ry'Imana kurivuga mu busa cyangwa mu binyoma aricyo itegeko ry'Imana ryavugaga turashima Yesu watwemereye akaduha ubuntu bwe kurivuga mu busa akantu kose ariko wa mana we ariko mana Imana iramutse koko ihari ubizi neza kuri umwana wayo kuko buryo umwana w'intare avuka aryana tugiye no gusengera aho ngaho umwana w'intare avuka aryana nawe umwigisha kuryana nyine araryana kubera ko muri kamere y'iwabo bararyana niko n'umwana w'Imana yiyumva rwose ari yumva neza yumva muri we hari ibintu bituyemo yumva imbaraga z'Imana mu buzima bwe ashobora kuba nta mafaranga afite mu mufuka ariko hano mu mutwe aba yumva nta kintu na kimwe wamubesha ubutunzi burahari haleluya kuko umutunzi atuye muri we halo none mu gihe kwizera kutakiri muri we ntago flowing wa flowing ikize kuko umuntu amena ibyo afite ahereza abandi ibyo afite none abantu bari guhana nyine amakuru y'isi abantu bari guhana nyine ibintu byacitse imipira kabisa iri kubera ku isi hose mondiali sinda nabizi n'ibiheruka abantu bari guhana amakuru abakobwa bari kubwirana abagabo ukuntu bagumiwe ni ukuri urebye ama WhatsApp ari hanze ibintu avuga nyine ni ibyo ngibyo guherezanya iby'iwacu nyine ntabihari kuko nta mazi arimo gutemba ava muri twebwe muhaguruke dusenga n'Imana sinshaka kuririmba ibyo abandi baririmbye mwana ndashaka kuririmba ubuzima bwanjye haleluya wavuga ngo ndi mbohore ukajya wumva amaguru yarabohotse umutima warabohotse ubuzima bwose bwarabohotse ukaririmba uwuriwe haleluya hanyuma waririmba n'abari baboshye nabo kubera nawe wabohotse nabo bakabahuka tuve mu kigare rwose torero ry'ima tuve mu matitles twitwa tuve mu mamodoka twicayemo tuve mu byubahiro isi yaduhaye twongere dusabe Kristo isoko haleluya isi irashize twebwe turi aho ngaho koko abari kutugana ntacyo dufite tubaha hano hanze hari depression iteye ubwoba hari depression abantu barwaye depression pastor ngo mutuye muri Amerika muri Amerika depression iriho iriyo urayizi nawe iri kuri level muri za Canada njya mvugana n'abantu benshi tubana kuri groupe ya diaspora baba bafite depression buri munsi nicyo kintu basi kandi ubwo ngo Kristo ari muri twebwe ariko Yesu ariko uyu mugabo aravuze ngo ugenda n'amahoro kuko hari ikintu yakiriye nyine none se arahangayikishwa n'iki iyi si ntabwo ari iwabo afite iwabo mu gihugu cyo mu ijuru ntabwo yumva amakuru ya hano iyo hano bavuze ngo turapfuye atega amatwi kumva icyo iwabo bavuga bakamubwira ngo humura ntacyo uzaba nta kibazo uzagira turi kumwe nawe ayo matwi yacu yumva ibibera hano ayo matwi ari kumva ibibera hano ariko ubwo dutuye mu ijuru koko hasemurana Yesu handuhure mitwa
yose nari mfite we ubu ndi mbohore genda ndi mbohore kuko genda n'amahoro imana yigeze kumbwira irambwira ngo pamera we ngo ubuzima bwawe ujye ugira ngo buri ku mugabo ariko nzaguha umugisha utarashaka kugira ngo utazibeshe umaze gushaka ukagira ngo ni umugabo utanga umugisha irambwira ngo ubuzima bwanjye buri muri wowe nta kintu uzakenera muri iyi si arambwira ngo ntabwo uzakorwa n'isoni njyewe nitwa so ndi data wa twe ndi so ndi so ndi so ariko nkamubwira nari koma gute ababyeyi baragiye nta miryango ntacyo arambwira ngo ndi umuryango wawe pamera we ubwo ndi umuryango wawe ndaguhagije nzakwereka kugira neza kwanjye tumuhereze icyubahiro umwami waba haleluya ibi byose mwirirwa mwirukira icyaguha imigezi ukayemerera ukamuvomaho yavuze ngo umuntu wese ufite inyota agira aze kuri ngewe areke kujya kwa anko na anti areke kujya ku magezi y'isi ifite iteye ariko imigezi y'isi isashije abantu nari ndimo kubwira abantu kuri ekirize yacu iminsi yashize najya kubona mbona abantu baraje ni abanyacyubahiro yemwe ntabwo mbavuze imana imbabarire naho baraza bose bari baparitse mu muhanda w'iwanjye ahantu hose huzuye bafite ibimodoka nyine bimeze none ndavuga noneho umenya nkize ndakize ubu noneho ibintu mana yanjye aba bantu binjiye mu nzu mu wanjye maze bapfukamye buri wese yavuga ibyo nkavuga ni uwiteka we uri umugabo uri umugabo yesu uri umugabo noneho nakwibuka amayo taje ukuntu angana nakwibuka ubutunzi ukuntu bumeze buri wese avuga ibibazo afite ndavuga n'imana we n'amahoro ari muri iyi si amahoro ari muri kirisito honyine haleluya ibi byose biduteye kubura amahoro nibyo ibi byose biduteye kubura uwabiguha nawe ngo wumve uko ababifite babaye nabo bari kwifuza gusubira mu buzima bari barimo kenya kugira ngo bumve baruhuka amakredi aremereye ibimodoka bikomeye by'ibishipe ariko biri mu makredi ibiyetaje birebire yo nabyo ni byiza ntitubitunge ariko amahoro ya kirisito ubanza umusabe akwihera ubuzima bwe abushire muri wowe rekotaye amasete reboshande rekotaye tujye gusenga n'imana umubwire ngo ngere umvomerere mwami wanjye imigezi y'ubugingo yongere idutubize mu buzima bwanjye mubwira uti nta handi nakirira nta wundi mukiro mfite ni wowe mwa umuntu ufite kirisito nta bwoba ashobora kugira nta bwoba wagira uri kumwe nawe uri kutubesha cyane niba warahahamutse umubwira uti ndakwinyize kiza uyu mutima unyihere kwizera kwawe haleluya tujye gusenga imana reka nsabe mama kanziga aze adufasha dusengera imana imana imuha umugisha mwinshi ni karibu mama imana ibaha umugisha mwakire neza ijambo ry'imana amasi y'ubugingo niwe wuyuzuye uri isoko y'amahoro nyir'ubugingo maze murana yesu ankora ku mutima ankiza imitwaro yose nari mfite ubu ni mahore ngenda ni mahore kuko kiza kacu uri ibyirato byacu uri umugisha wacu uri ibyuzuzo byacu uri mwisi ibihe n'ibihema uri mwisi ibihe n'ibihema asandi ko habaye kugira ngo isi yuzure mu byifuzo byari bizuye birangaye umutima wari urangaye utarimo ikintu ariko utibutsemo uranyugwa muri ibyo yarangije ngo none ni yesu mpaza wenyine ntarinde izina nemera kuko ubugingo n'umunezero bibonekera muri we aya mazi turi kwiga data uyu mwuka turi kwiga ijambo ryawe ravuga ngo uwo mwuka naza ngo azatsinda bisi uwo mwuka naza azaduhishurira yesu tumumenye uwo mwuka ngo naza azatubwira iby'ukuri kose uwo mwuka naza ngo azatubwira abagabo nyabagabo dukeneye mwuka w'imana muri ibi bihe mana itorero riramukeneye atari icuka
kandi biravuga ngo uwo nguwo watibutswe na mwuka ngo n'imbuto imbuto nyinshi nizo zizagenda zigaragaza ubuzima bwe ngo azaba yishima azaba yirinda azaba ari umugwaneza azaba ababarira azaba akunda abantu azaba akunda bene se azaba ngo yihangana ngo abafite ibimeze bica abafite izo mbuto abo nibo bazaraga ubwami bwawe turasaba ko watwuzuza umwuka kugira ngo aduhe kuba mu buzima bwawe ibyo dusohora bibashe kunezeza isi ibyo dutanga bibashe kunezeza isi umusaruro utuvuyemo wa mwuka ubashe gutuma abantu bahimbaza imana ubashe gutuma abantu baramya imana turagushimye turaguhimbaje ku magambo meza iyi soko ikomeza itembe ndetse itembera no mu migezi ifitemo ibipfuye bibashe kubaho amafi yapfuye amafi adafite ubuzima iyi migezi nitembera mu mazi amafi yongera agira ubuzima amafi yongera abeho kuko uri imbaraga zacu dusabye umukozi mujakazi wawe aganiriye amagambo pamera mana pamera pamera mwuzuza imbaraga n'amavuta igikundiro cyawe n'imbaraga zawe bikomeze byuzura ubuzima bwe ndetse n'ubugingo bwe asandi kukomeza kubana natwe n'ubundi umwanya ukomeje gukurikiraho ijambo ryawe dukomeze twumve kugirirwa neza nawe tugukomeye mu mashyi kuko ari imbaraga zacu mu izina rya Yesu.